Nasanze ari wowe ugena ibinkwiriye byose, kandi ugakora isaha yawe yigeze. Guverinoma yahise igende wakimara, umvaga ninde uzayimesa? Ako nawe. Ziba ni nkavuga ngo nawe uvuge aho kibera ikigoyi. Ubundi se yagusize hano, agusigiye yagusigara mu mukoki, mukazaza mukaryama, nta n'urusoni. Guhera mu gitondo, ziba mbanze mubwire, guhera mu gitondo wahereye kare ufura umwenda umwe. Oya, ariko nawe. Ziba ni nkavuga ngo nawe uvuge, ndi kukubaza, iyi couvre-lit ninde ari kuzayimesa? Mama, ariko Nyoko, sindi nyoko, ndakwiyamye, ndakumva utazanye umujinya soka gusanga ari nyoko. Ndakubaza, uracyari kumesa? Uracyari kumesa? Nta n'urusoni. Unamuka se nyine tuvugane n'urutwe rubi. Ako uri ikigoyi, uri igicucu, uri ikimara, uri ikihano wambesire. Urarebera nibwo nari nyitangira, nta n'urusoni. Mvuye hano maze kukubwira ngo ndakubwiye ngo mesa kino gicouvre-lit vuba vuba, nta n'urusoni. Nyibone cyanditse, ziba aho ngaho. Ikindi kandi ujya vuba vuba, umwana wanjye akeneye kurya. We ntabwo uri bwirirwe umesa. Kumesa se barabirya? Turabyirirwa. Ziba, sindi nyoko. Anyashu namyukishwa aho ngaho se nyine umesa, nta n'urusoni. Ukireba reka nkubwire, so nutareba neza siko azagusanga narakwiciye. Wowe ucunge, wicunge kandi wipfunyika sibyo, nta n'urusoni. Ariko mama, sindi nyoko, nakubwiye ko ntakubyaye. Ko kimeze ubwo se urarirwa n'iki? Urarizwa n'iki? Nakubwiye ngo mesa vuba, umwana wanjye akeneye kujya kurya. Nakubwiye, umwana wanjye akeneye kurya. Uri kunyumva neza? Nta n'urusoni, unamishwa ko kiba kimeze. Uri kurizwa n'iki se wangekera? Uri kurizwa n'ikira? Uri gutesha se hano kurinda nyenye? Nyoko hano ninde? Ninde uri gutera isesemi umwita nyoko? Sindi nyoko, sinakubyaye, wanturiwe. Urumva neza? Nyenye mama, ndakwiyamye, n'undi munsi nongera kunyita mama nzakujugunya murenze igipangu. Mbese nakubwiye ngo mesa vuba, umwana wanjye akeneye kurya, n'urutwe rubi. Urazwa n'iki? Uri kurira? Uri kurira? Nari ngize ngo uri kurira. Gira vuba vuba iki gicouvre-lit, mu minota 2 nsange kinumye, wa mbesire we. Ese ubwo koma nagucumuye iki koko? Ese ubundi uriya mugore dupfa iki ngo sinzongere kumwita mama? Ese ubu koko mama wagiye unsize hano kugira ngo bigende ute? Ubu kuko iyo twijyanira ko Ko wicaye wenyine? Nicaye hano kabisa, turi gufata akayaga ku boro. Unywa icyayi? Icyayi se nywa ngira ngo icyayi. Iyo cya gikobwa sinzi ukuntu gisigaye giteye, nakibwiye ngo kikuzanire Burya icyayi. Kiriya gikobwa nta bwenge kigira, nta n'icyayi cyamaye. Njye nicaye hano kuva nka saa 5. Urareba namukorera nk'igiki kuko ko muhaze muri runo rugo? Igakiri urakica cyangwa mukakirukana, mukakivana hano kikagenda wala kuri cya kizi cya danger muri uru rugo. Kikajya nkahise. Nyine wowe ntabwo cyabura aho kijya rega cyane, suna ntabwo kigira iwabo. Cyazagaruka papa wawe yaraje, noneho yanyica. Ah, Ibaze kigaje kikavuga ngo babwira narakirukanye. Babwira uriya kujya kigize ikintu cya danger muri uru rugo, urakica. Ubwo so Akakica. agarutse namubwira ngo iki ko yagiye? Namubwira ko namwirukanye. Uya uragifata ugakubita hasi ukakica burundu. Urabona kurya murafata Uzi ko uri nk'uburozi. kubikora neza neza nk'aho wabigerageza. Rega ubundi nzabikora so hari bakibonye. Ndi kukubwira ngo twareba ikindi kintu dukora akava muri runo rugo. Wabonye kurya kigize, urajya hano wepfa umurozi ukamureta igikenyura burundu, yitwa ubundi nzaramba. Umurozi mpaye nka rero. Umurozi uwo mukubita amafaranga makenya agahita akigukuba, akadakubita umuti wa danger, ukaza ugikubita mu gakombe kiri kumwe. Hanyuma umurambo wawe ushyira he? Rega umuntu ntabwo urabona n'ahantu akijugunya. Ariko rwose Ni muri poubelle. wamujugunye he? Muri poubelle. Muri poubelle? Hahandi kabisa. Abanyabishinwa se ntabwo bareba imyanda batwaye? Reka ubundi wowe urayifata ukakijyana ari nijoro, sibyo? Ukakijyana ari nijoro, ubundi ukagitamo nta ribi, ntawe wamenya ngo ni Byashoboka muri iyi leta. Ah, sawa, ubwo njyewe nzabyikorera, ntazagira umuntu ugenza naho kabiri. Nzabyikora njye, nzagikenyura ubundi gipfe burundu. Umunsi wabikoze rero tukagufata. Aha, kandi aribyo ngiye gukora ubu ngubu, aha rwose birarenga icyumweru. Niko ndi kukubaza. Oya, n'ubundi oya, njye N'ubundi icyo ariko njye umuntu akubwira. Wagiye unyumva. Ngiye kubikorera. Ese ubundi mama, nawe reka tuganire, reba ukuntu ubundi ufite imyaka ingahe, mama? Imyaka yanjye sirakureba. Niyo tubwizanye ukuri, ufite imyaka ingahe? Uswaye usiko ungana nk'abakobwa umuntu yatereta nkanjye, ubu nanjye nagutereta nanjye. Wanereta. Nyine wambyaye mfite imyaka Nyine ingahe? Wavuze. Wambyaye nyine ufite imyaka Wanereta. ingahe? Usigaye wica agatekereza. Oya, reka mbabona dusa nkaho turi kuyenganamo gacyaha. Usigaye wicara wowe ubwawe ukumva wanereta nyine. Wereka mama nyine. Urumva? Nyine ubu ngubu nyine Oya. nyine wambyaye ufite imyaka ingahe, wallahi? Reka Atwana njye nkubwize nkana tuba ukuri. tumeze Reka nk'abo. nkubwire Niki niki, wallahi, none azanywamo niki, nywamo Mana niki? mana, umva nkubwire. Mama, byihorere. Reka nkubwize ukuri, ibyo bintu byo kuntereta ubyikure mu maraso no mu mutwe, ahantu hose bivanemo. Wanereta. Narumiwe. Ye? Nanjye isoni wanereta wowe. Uyu mwana azanyica no kuri kwimana ye rero. Wogira ubwenge nyine wowe, wogira ubwenge, motherfucker. Nkawe ugira ubwenge wowe. Okay, ndagukubise njyewe. Oya. Ndagukubise wa kigoryi, ndagukubise. Oya. Ndagukubise njyewe nyine, ndagukubise. Urizi iki? Oya, Urizi ntabwo iki? ndi- Ndakwishe, maniga, ndakwishe, maniga, ndakwishe. Ugira ubwenge wowe. Oya. Nyine wowe izi saa wa kigoryi uzasanga tumura atari cyane nyine zibaye sangahe niyo ndi kukubwira, nyine ndi kukubwira wowe ukubika umutwe. None se Nyine niyo ndi kukubwira, wowe ukubika wowe, sibyo? Okay, ni ibiki wumvishe cyarana mama? Ni ibiki wumvishe? Ntacyo. Aha, ndakwishe, ndi kukubabwira ngo ni ibiki wumvishe, eh? Ndagukubita nutabimbwira waruko. Ntacyo, ntacyo, ntacyo. Ntacyo. Ni ibiki wumvishe? Ntacyo. Ntacyo. Ndo ni ukuri. Wa kikobwa ufite ubwenge, Ntacyo. ndi kukubaza ni ibiki wumvishe? Ntacyo, ni ukuri, ndo nari ndi Umukobwa si kumesa. urugoryi, ndi kukubwira ngo twa kigoryi, eh, ndi kukubwira ngo wowe nyine, wowe mari, wowe uri kwakumbwira ibintu nyine wumvishe, we ndakwica nyine. Icyariya kumviriza wa kigoryi we, njye nakwica ugapfa burundu. Wowe ukuntu cyo kigisi cyane, ikintu cya danger, eh. Nta kintu numvise. Njye ntukanzire ubwo bugoryi, ndi kukubwira ngo nsobanura ibintu wari uri kumva hariya, sibyo? Ntabwo uri kunyumva njyewe, ntabwo wumva ikigoryi. Ese ubundi iki kigoryi ntabwo wumvaho, ntabwo wumva, eh? Ndi kukubaza ngo ni ibiki wumva ngara nicaye ndi kuvugana na mama. Ntacyo ikigoryi, ntacyo wowe. Ese iki kigoryi wanyumvisha ukambwira ukabimbwira ko ari ubuntu bworoshye, ntabwo wumvaho? Ntacyo. Ubwo ugira ubwenge, ndi kukubaza ngo ibyo wumvishe ndi kuvugana na mama, ntabwo uri kubyumva. Ntacyo. Ese mwana, njye ntukanyigire ikigoryi mwana, ntabwo mwitayeho, sibyo? Ntabwo mba mwitayeho be na gato, wa kigoryi. Umva ngo iyi kintu urebe iyi myenda iri hano, imyenda iri hano, umva, mu kanya nyuma y'iminota 30 usanga yaraye, wa kigoryi. Ubu siraza kurangira ngasanga ubundi, umva, ubu nzakwica wowe wa kigoryi. Kanze ngende mu nzu, umva, ngaruke imyenda yose yarangiye. Ubundi nka wa kigoryi nk'uko wanyuka kubyara ngo bigende uza kuko gisagura. Ariko usumba kumana nagucumuye iki koko? Mama wanjye yarapfuye, none na papa yarigendeye ngo yagiye mu kazi, none umugore, ubundi uriya mugore dupfa iki? Aranoteza, kuba anoteza ntabwo bimuhagije, ananyerezaho umwana we. Ariko mana, ubu papa basi azaza ryari ngo mubwire bino bintu? Ariko n'ubundi ntabwo yabyizera, uriya mugore yamugize nk'igicucu, ibintu byose amubwiye arabyemera. Njye ntabwo yanyumva, kereka mbonye n'ahantu nkura telefone basi nkahamagara papa. Nkamubwira agahinda kose mfite, agahinda nterwa n'umugore we n'icyana cye. Ngareba uriya muhungu avuye kunkubita, ubu se nakoze iki? Ngo narindi kubumviriza. Ariko Mana, ariko bizashira tu, bizashira ni ukuri. Reba ngo ibi byenda byose ni njyewe uzaza ubifura, ngo noze ibyombo, ngo ntekerere ruriya rwana rwe nk'aho rutazi kwitekera nta maboko rufite. Sha. Uri kurizwa se ni iki? Nta n'urusoni, furishwa vuba vuba na bino byombo byose. Uri kunyumva neza? Ngo uba uri gupfuneka buri saha buri segonda, nta n'isoni. Ndakubwiye ngo mesa, ikindi kandi n'iyi myenda, mesa, ikindi ibi byombo byose. Urumva neza? Nta n'urusoni, uri gupfuneka. Urara hano se ninde wapfuye wangegera we? Njiji gusa. Bapfunye, niba ubona twebwe gupfuna bitaduhira. Mbese rero mukobwa, gizwa vuba vuba kandi ngaruke hano mu minota zeru usoje. Oh God, wowe kurira bite? Wabaye iki se? Ni ikihe kibazo? Utambwira ko ibi bintu byose ari wowe ugiye kubimesha wenyine. Ntawe uhari. None se nta mukozi uhari wo kubikora? Njye njyenyine ubikora. Bazamushatse se? Njyewe kabisa. Okay, Uriya ndebera mugore ngakiriya. abaje hano kwenda. Ndebera ngakiriya, to. Ni ikigori Abaje gutanga amakuru ku gihe. Yeah. Nta kindi kimuzanye muri runo. Yeah, Uriya reka mugore uzarusenya. ndamuhaze mu buzima. Uzarusenya. Uzarusenya kandi uzabyibonera. Ndashaka kuzamufata Hey, nkamwiga. ubundi kandi buraka kumutsindagira mu magambo. Hey, kanze Uburyo mwe. azajya andeba nawe. Ibyo buriya ndahita ngenda nkahita muzinga nkahita muvunagura Uburyo iminsi yose. kitazagaruka muri runo rugo. Hey. Nta n'urusoni. Ubundi umuntu agenzwa n'amagambo mu rugo rw'abandi. Kandebera. Buriya yabuze icyo akora se? Yabuze ikintu akora mu rugo rwe kugira ngo yirwe hano. Ubu reba neza, buriya kari kumubwira ibintu ngo n'ibiki n'ibiki, ukuntu yakiba n'ibiki. Buriya wasanga ajya anamuha n'ibintu. Ndebera, Byo ndebera. guteka kabisa. Ngamuzaniye ngo telefone. Do, Turebe. buriya kikagiye mu gitondo. Wowe turebe. Uriya mugore nyamara Kandi arashaka njyewe amahane. simbi. Utambwira ko ibi bintu byose ari wowe ugiye kubimesha wenyine. None se nta mukozi uhari wo kubikora? Bazamushatse se? Oh my Lord. Ha? Ubu iyi myenda yose ugiye kuyimesa wenyine? Wazana ibyombo? Imirimo yose yo mu rugo bishatse kuvuga ko ari wowe uyikora. Ha. Ibi ntabwo ari byo. Urandebera, urandebera, reba nka buriya kuriya mugore yabaye atewe, yaba urangagiye kumuha telefone. Ndebera, Mana yanjye, uriya mugore nambabarire, kuko nshobora gusimbuka nkamukubita. Bwandebera ugamba aba afite. Wagiye ukamufata do. Ndebera. Papa wawe arabizi ko ibi bintu ari wowe ubikora wenyine? Ahantu harimo ikibazo. Ubu ibi bintu byose ni wowe ubikora wenyine? Ariko ni nawe warunzanye hano, ashaka ko muvugana.